So no more. We not live in Amount. To be forgotten, which is it? We don't know. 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 Nzakugurira akantu. Umva ubwo reka nkwereke sibyo? Mite. Hegera aho patata. Ariko bashagake. Eh? Ubashagake. Bashagake. Bagafata pato nokure. Agafata. Eh. Aki. Akaza wawawe. Cano ndo ndabikora byikube kabiri. Umva muhungu wa. Arakareta kwemera. I say, bro, I papa wacu imeze kuriya kuki ari ubizi n'ubimbye So, no, I said, Miss Cardin is. Venus Sagar in his shoe, the skate, and return seventeen. Shall I pet? Yes, shedding. Shall I shall I teach him? Bizashira rero ko ndabandera eh n'ese byo gusukura imana umukozi n'umuntu yavukiye amezi 9 kandi rero naza nabo zonya kusanyana bizakeke washije sundura haha yekino ka musukira ka cyayi umwere seri wa merekeje ko nshaka gutaha so rashaka ko gutaha none aha yego oh se okay. None se werekeze se wa kirare suwe oya basi wacu banje shako ya okay meza karagasenge meza karagasenge cyaza namba mane shati singwerekeze ale para. She ran as a hay, come on. So, Jim Rugari, she was half your room. In a job, Jesus, I've gone away and be banding over here. I'm away, Chang, with a bullet telephone. And Chazan, that we look at half your girl. Just a nation. Damn, she don't want to know why Jin has to call him. Don't Saya rukai jari. Tu zaman mana pergi telefon? Oh, jari kubun di muri weekend na kuzi. Pas, tu kiri ruban. Dekawan itu betul murukon rukon kosheri. No, gotuba. Tasha aku tu saja aku amukan aku pemirsa de tu aku Korea. Siapa? Siapa kau ni? Zia angan itu jani.
Hako numva baratwapanga no munsi. Zawushaka. Zawushaka. Kwa kane. Sibyo. Ni tuzaje ku kigo nderabuzima hariya rwamara. Hakiri kare tugende turuko tumeze kuko muri weekend tukwapanze yuko uzaza konde. Batangira harya mu gitondo ni saa 2. Saa 2. Ni saa 2. Okay wa, urakoze. Cyakora twari dukuburanye. Ariko mayi, bazubwira ku rugero y'abagore babiri babyimba. Bira bintu byawe. Nimubwira ikintu cyo yatisetsa ku isi, umbe bira bintu byawe. Ese ubumva nasa n'ufite? Ano undi muhanga. We ni urujyo neza neza. Ntumbwire. Ntumbwire. Ako se ari rutse guseka. Uri umeze neza ariko. Sha meze neza nta kibazo. Kubona waranabyibushye. Nabyo burase ntiyaje. Eh harya. Urase ngende arameze neza wa. Ndabyo. Sha yaraje. Abana baramwakira ariko shaka yiranze kubyakira. Uri andamose. Ni baba umfasha ti yanje sobasobanye nara shahahe kuri yameze ko nkoze mu buto bwacu nagare kuri yameze reka nkubwize ukuri wenda arajya guturi kuduka prince nyine ko kwivumbura ari kuri abara kwanga kana bikwereka uzi nkono utanga ubusizo nariye baba ari reka ibyo tubireke bantu ndiye ko se mwana wa mama nubwo wenda mba ndi guseka ariko nyine bashaka ko tunaganira by the way cyo bibyo byambere ko se mari ku myaka yawe ufite ku bushongoro bwawe no bukaka ufite uri umuntu wo kurongora abagore babiri none uri prince w'abakecu sina kigari we ntuyibona koko gihe naje hano mu mujyi nawe abizi ukuntu naje ndabizi aje cyede ndakora biranga njya hehe igikarani nda ndarwaza ngize mwana ibonera ikigore gifite amafaranga sumva nawe ko cyangwa ufite za bagore mu cyaro wambwiye kare n'urujyo birase weke nuko afite amafaranga noneho ni na mubi rwego mpuzamahanga afite amafaranga arayafite ibyo sinyahakana nukuri arayafite pe arayafite pe rero mike reka nkubwire buriya hari ikintu utazi buriya abagore turi babi ukeka ko buriya mukecuru uzamuva mu nzara ngiye hari umugabo w'inshuti yangiza ibintu byamubayeho yagiye gushugurika gutyo ku ruhande agiye sinzi ukuntu uwo mugore yabigenje yajya ariwe bikanga yajya we bigakunda ubu munsi abagore bakoze uzabigenza gute mwana wa mama kuroga buriya mugore ashobora kuzakuroga akakugumana ureba n'imyaka ufite aya nagwa yandoga ankunda kubi nanjye ko mu gitanda nkuhamyara none se rumva yandoga nyine yakuroga kugira ngo akugumane ukomeze wiberuwe kutabitekereza ibyo bintu ikajya rero mugira inama nanjye ubwo senge urabizi n'ubundi wacu tuvuka mu muryango turi abantu bakeya ko n'ubundi ufite amaboko ukaba ufite amaguru uriya mukecuru mukuru w'udufaranga duke wa kintu we ugahita wisubira mu cyaro nsigaye umugore ufite amafaranga gikurira umugore ufite abana bagera muri bangahe uri kwanga kuhava neza gutya ugifite akabiri ishobora kuzavura intumbi genda bikubwiye ni nyogo senge kandi namara kugiraga wasanga araguhaye n'inzara ngo sige batanga n'inzara oh yes
Bitekerezeho neza ahubwo washaka kurugeza muri utuntu kutubaho kutubanza gake gake ewa muzaniye yakoze asuma ati uje ndubwira kadogateke vuba sibyo nande mba nchonje yego nyota ari kwishaho gacukawe rezo banika butindi uzi none wakuzamukura umusozi wanyu wahanga nago byoroshye naho bundi namana kugiraga niyo usanze nangira nayo ngiye kujya ku muhanda gatoya reka ngende mbwire papa wa naza abakugaragaza nta kibazo nawe turakumbaye mu yero kakera n'amama makuru ukoro byage uzu kuri haje ameze ikote ibikweto ibaze ko yinji hano hago igihugu cyakigaza mu ko meruka numva mu rugo bavuga turamugabo yari n'ubundi kuva nakiyago riko yahose umva ntaje asirimuka ariko umaze kumusirimura amaze kuvuga biboga ubu ndi kurya neza ndabyumva none kadogo yarangiye yarangiye ariko mahuja kuko se pose ntabwo mukwiranye yego kandi n'umisoni ziranishe abakozi bo mugo ariko buraguze ubunzani babizi bafite amakuru ndamugaburije amaze kugira hiro bitaratu kuva yanze cyane kandi namubwira se rero nta kibazo sawa sawa Toni wanje umba rwose iyo murebye numba nguwe neza pe arebizi nje ariko sha ari hano twitiriwe bibonaga gute se hano ni heza unaga abantu batugirishya ari batureba nabi bese sinzi ko ndi mukwerekana ikintu byari nambara se ariko hari n'andi makuru ngenda numva bimeze bite hari nambara muri famiye bese ejo bundi nungo ejo bundi mfitanye ibibazo na musaza wanje ngo byungwe n'umuntu yashaka kundangira ariko umva twabize ko dukunda akose kurangira urukundo ko abantu batarurangirana ngo nicaka abagabo babakire ngo nakina zamfasha namubwiye ati ngo ndi umukene nzakwitaho ubukene bwanje ndabizi kuzabuguwe neza uwo kintu cyambere ngo usaba sheri tusenge imana izadushyikire kirakarenga tuzagira urugo rwiza n'ubundi imana uko yahuje amaminindwa n'ibishyimbo bidashobora gutandukana biri mu nkono nge nawe ntacyadutanga ariko imitomo yawe ndayemera sheri ikatwigendera n'umuntu ndabona n'ugusenga uko zatuzagira neza